world of fashion with Jiva Collections, your home of quality style. Let your wardrobe be a reflection of your finesse and personal flair. With every thread woven with care, our apparel is designed to not just look great, but feel great too. At Jiva Collections, we believe in celebrating every body type with our diverse range of stylish, high-quality clothing. We are not just selling clothes. We are curating confidence, ensuring you step out in style every single day. Experience the blend of fashion-forward trends and timeless classics in our collections. And with our inclusive sizing for ladies, gents, and children, you'll find the perfect fit that makes you feel confident and fabulous. Jiva Collections, where comfort meets sophistication. Step into your unique style today and let the world be your runway. Yo isi akavipi wo umuntu niba kwiyamye rimwe kabiri gatatu muhantu wana gaciro umugore washatse cyangwa famiye yawe ko nta muntu uza mu rugo rwawe gucisha gusenya urugo rw'abantu ubuzi bibazo wateje ahangaha ibyana ibyana mani urashaka icyaha se nyungu kubita icyaha ariko utanga amahoro muri uru rugo uragishaka shaka urengegera kabisa urengegera mana ndakwiyamye ntuzongera teta niba ninde mamita uraho neza mwana umwiriwe uraho Mugi Francois va goûter comme garamutse. Bonjour. Bonjour mamita. Comment ça va? Ça va bien. Comment allez-vous? Je vais bien. Comment la bonne situation? C'est bon. Comment la situation? C'est bon. Comment la famille? C'est bon. Comment la vie? C'est bon. Comment la business? C'est bon. Tout est bon. Tout est bon. Oui. Francois. Oui, oui. Francois n'a jamais. Moi, je connais le français, comme le fils de Sarkozy. Je parle le français bien. Oui, oui. Et oui. Tu parles l'anglais aussi? Yes, I speak English. Good. Of course. Hey. It is what it is. Can you speak with me? No problem. Ask me. Try me. Try me. Good morning. Good morning, Mamita. How are you? I'm so fine. How are you? What are you doing here? I'm maid. You are mad. How's yeah, mad? I'm mad. Oh, very nice. I'm very happy with you. Yeah, me. I'm so happy to see you. But now I just check your warrant and give me some money. You like money? Just, okay, don't worry. I will give it you. You just can check your warrant. How much do you want? I want 200. 200? Yes. Only 200? Yes. Yeah, that is very few money. Hey. Don't worry, I will give you 10,000. Oh, this is imagination. You know, I have a lot of money. Yes. I can to give you. Yes. Yeah. Every time I come here, ask me money, no problem. Yes. I will give. Can you kiss me? No. I'm in town. English, I'm in town. Yego kuri kwemara mambo nari nzagira. Ukora neza akazi kose. Asangiza ngo soko mbiceceka. Nakuze inka eshanu mu cyane. Ngaho kandi bari yagira. Yes. Agira inka aziko kanimba. Bose wange buragira inka ruko emara kira makarita. Yangwa ngo akira inka zawe. Oh oya nuko mbiceceka. Bandira imihari. Kandi uranagavura. Oh, ho, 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 ho
Bura muranye mugafata ibintu. No, tugabata kwese ugashaka kwishyuza hashize igihe kinini. Nawe yarabubaze kuko abakozi mu rugo muragavura cyane. Ngo yageze ate? Ngo yagusomye hehe? Nsomye kwitama. Are, nagusomye ku munwa. Njewe? Wowe nyine. Njewe ni mirwanje yo kubunza bunza kuri buru musore wose w'ikigali. Ha kuki wikintu kaniyemera. Ntabwo yagusomye kwitama, yagusomye no ku munwa, cyane iminwa. Ubona ukuntu yarambiye, buretse wumvese. Ngo mwari muri hehe? Muri boîte. Ngo byatangira iki? Ngo murabyina munabyina ngo nuka nicyunzwe. Kuseka se. Njewe te. Buretse nyine ubanze nyumve. Njewe sinzi icyunzwe. Buretse wumve nyine. Niko yambwiye ngiye ubwanje. Murakata ngo mugiye kwitwa rete. Mujyayo bwo kwigira kugikuta. Ngo haracya koko. Ngo haracya. Andira muri night club. Cyane oya kuri toilette yewe nyuma. Mwavuyemo mukata nyuma mujya kuri toilette. Ngo maje kugiye kugito n'ibi byose. Ngo murawanye nkoyo ngo kabakarabaye. Arasohoka. I'm going to go to the house. Wenda wabona kwa turobira to muri toilette wenda two kwitunganya. Ubona wenda yaragafunguye amazi akamutabikira kisimbiza. Rangije ngiye duhura umusore afite isogisi kujojo amazi ararikamura. Ubwo nge nahagaze ndamurewe. Ararikamura arangije ayashira kuri ka kandi kari muri toilette ku munsi ntoki. Aterekaho isogisi ni ntoki. I'm not sure if you're going to be able to do this. Habyabaye ngo ngiye teta ese kankumbaze ko twara muri inzu ngiye nuka icyunzwe cyangwa umborana icyunzwe ryari nuko yatwibwire twa nta bateka nyine nta kundi bimaranye bigiye kireke nanze kubikubwira sinzi ko rero bizanya gukira ngo cyangwa ikindi biki ushaka kumbesha nanye mita nkubiza nanye byo ngiye cyako akankubwire ngiye niyo mpamvu ubundi system yabaga mu rugo ngiye nayikundaga cyane ubwacu ndi habaga ikintu cyo gufata umuntu umwe mukavugisha ikoyi kintu cyose ziwabeshye kintu cyose ziwawaye uhishe ukakivuga no ufite nk'ikosa runaka bakakubabarira nge nani papa na mama so nani ko cyane kandi ibyo n'ubyo rwose byakomeje umwana wawe nicyo kintu ngira ngo dukoremo hano umwana wanje nawe akugira amagambo menshi ibyo bije gute ko nari nkubwiye nkuru yo muhungu oyi bibure uzuya muhungu nutse amasogi se ibyo tubyihorera ibyo ngiri byo kandi turabitangira no munsi akujya mu bibi tujye twifata tubwizanye ega kamubwire communication ni buri kimwe nibanze umve teta ibyo ndavyumva ndakubwiza ukuri ki kubyanje ibyo kibyo ko ari byaheze bwo ni ngombwa pole kankubwire dufate umunsi mu kwezi sibyo tujye tuvugisha ukuri twese tuvuge ngo iki niki naragikoze niki niki naragikoze mbabari n'ese umushaka kumbwira iki ntacyo kimwe nigeze nkubeshya nta na kimwe rupenda n'iki mutima wanyu njinja cyakoze wenda ikintu nje numva mu buzima bwanjye nkabura amahoro nkumva umutima wanjye urabangamiwe nkumva umutima wanjye urahangayitse ni umunsi buri gihe bamita yinjiye ahangaha mbona umutima wanjye uri kunjya pe kubera ikinyoma namubeshye kandi kubera kimasa ibaze ko namubeshye ngo kimasa ni umudiaspora mu buzima bwanjye bigatuma mpita ajya kwiga sha akajya kwiga icyongereza akaba ameze amaze atuye icyongereza kugira ngo azajye muri amerika wazamuhamagaye yewe wamuhamagaye ukamubwiza ukuri ukamutanga Brown is a poor little poor and a mini comagis. Jago can be hungry, a crap pushes, won't kill anybody so. Never saw, never in your room. Nice and here, Cacoripa, Cocoam, get pretty moves out of it. No, Conyne.
nta kintu umuntu yabona yavuga cyane mukomere n'ukuri nange ntabwo nari impari nari ndi hanze y'igihugu nibwo nabashiye kuza hanyuma se arahari aho hari ari kwirukanka muri ibyo ngibyo byo gushyinguza we cyane ukuri impana yanjye ndumva akomerewe kandi buriya kanimbi yababaye mu byukuri kankubwire sore harya ntibitwa soreye yego shaye yababaye nange ndababara pe buriya kanimba nahujwe nawe namubyara we witwa ketchup ariko ambere umwana mwiza ambere inshuti ambere umukriya mbese nimufata nk'umuntu ukomeye mu buzima bwanjye ariko rero buriya yagize ibyago ntahari ngo mube hafi numva mbabaye rero nanifashaga kanya ngo nze ngo murebe mukomeze namwe mwese mbakomeze nicyo cyakuzanye kubagaho byanzanye kubaho nza n'ibyo nari ndimo ntabirangije ndavuga nti ntaherekeje umubyeyi wa kanimba cyane cyane ko yambwiraga ko rewa namureze naba ndi umunyamakosa ntago nabamweretse urukundo nk'urwo namwemereye rero mukomere mwihangane izo situasiyo arimo nizere ko afite ubushobozi ariko turakomeye nabonye yarakoze na groupe ya WhatsApp nanjye ashyiramo hari uko nari nabigenje ariko ndavuga reka ngere na hano mu rugo namwe mwese ntabashije kubona mbakomeze nukuri mwagize neza gutabara ni umuco wa kinyarwanda kandi buriya se inshuti yawe ikomeye nka kanimba ni inshuti yanjye ibaye hafi byagaragara nabi nukuri warakoze kuziririza ubushuti kuzirikana nicyo cy'ingenzi waba umubona mu byago kandi hari abantu ntihapfa abandi ibintu byatumye uza ugatega indege nateze indege kuba gahudure narindi Dubai mitanza kandi nari nagiye ngiye kuruhuka mu bwitange bukomeye kandi wasize na business zawe nasize kanimbarega ni umuntu ukomeye mu buzima bwanjye buriya babaye akantu gato kamuhungabanyije buriya ngiye gufata imyanya ibiri ngiye kumubera sheri mubere n'umubyeyi kubera ko uwo mubyeyi niwe wamufashaga buri kimwe cyose mukomere rwose mwihangane bavuze ukuri rega ngo abagore buriya babera hose icyarimwe ngo bagera ikirenge nko mu cy'imana nawe ndabona imana yatangiye kubigushoboza imana ibinshoboza imana ibinshoboza ikomeze imizo mbaraga kandi akanimba imana imukomeze sinshaka kumubona ababaye njye kumuba hafi pe twinjire mu nzu tubiganireho ibindi mwagize neza kuza shaka mukomeze mwihangane ni ukuri ibyago nyine bitera bitateguje sha rero mukomeze mwihangane none se kuri hano wenyine nta bandi bantu bahari abandi bagiye mu mirimo nyine urabizi ku kiriro kitari kubera hano bora rero nuko abantu tutajya tumenyera urupfu ariko buri munsi urupfu rutwara abantu bamwe mu bo dukunda ikibazo ntabwo ari ukugenda ahubwo ikibi ni ukugenda wanduranyisha ugasiga inkuru mbi musozi naho ubundi twese tuzagenda ariko nyine mukomeze mwihangane uriya ariko ngo hari papa wawe ese n'ubundi naba imfubyi kangahe papa wese yari yarapfuye nyine nshatse kuvuga ko namaze kuba imfubyi woredi wowe komera mama komera kuko agahinda kajya gatuma utabasha gusobanura amagambo nk'uko yagakwiye gusobanura kubera intimba iba isobetse mu mutima w'umuntu none se ko wibereye hano utari iwanyu gukirije hari ibyo narinje gutegura ibyo nari nje gutegura turi gutegura uburyo agomba gushyingurwamo dufite imirimo itandukanye ariko nk'aho ubushaka iki bame utangiye kujya unsuzugura ariko reka banze mubaze usibye kubeshya ugeze naho n'umu busutwa koko kabiri kandi ntabwo usanzwe ubikora se ngombwa umbwira urashaka icyo ubona nk'aho cy'ubusutwa njye ndashaka kumbwira uriya mugore uje hano apanga iki na kanimba aje gukora iki niyihe misiyo ye munsi ntabwo umuze wowe nsubiza ibyo ndi uriya mugore se n'indi ubundi kuri wowe umuzi hiki hasitangiye kumaze ijya munsi nyine mbwira nanjye mpite nkubwira icyo ndi kukubaza uriya mugore yigeze kubona avuga ko akuzi uriya mugore wowe umuzi he umuzi honde se nsubiza ndigendera umva nyine mvanze umuzi honde uriya mugore ndabizi ko ari mama wa pole ni mama wa pole none iki ukaba ushaka kumumarira muri uno rugo mbangira ikintu apangana karimba aje gukora ikibazo rwo si ubwa mbere mubonye hano ubundi uriya mugore rero mabuja wanjye mwiza uriya mugore ni umugore wa bosi yahawe pasi nande na ketchup tugenda rega aho ujya uvuga inuza amazina yazo nivuga ngo bosi uriya rero ni sheri wa kanimba yahawe pasi na ketchup bashaka kumwiba amafaranga ejo nyine sa
Uretse utaza kubyica kwirukanka se nta kindi kintu cyo kumbaza ufite umbaze nkubwiye ibintu byose kuba ngo mba nakujeho ekyo mugeze imbere wowe ntangira kumva nyine urabona wowe uretse gatwa mugore ryabanye na kanimba oya kanimba nawe arahangayitse arimo arirukanka hirya yina arimo arategura imyiteguro yo kumushyingura ariko muhumure nzaba ndi kumwe nawe hari amafaranga rero 1500 nari nemeye Je suis venu à la maison. Je ne sais pas si tu as un peu de temps. None ubundi bavugana ryari ko ntajya numva uvugana nawe Bagaganaye bisanzwe benagwa kigirana ngo kigirana gahararo byarashize Mbere sa kugararo kandi bari bahararanye muri Yazaga kumureba hangaha Kumureba hano aka niko yitagaharara Eh Hanyuma nyuma yahaga bagaragara Eze kufuha cyane nkari umugabo wewe Nyuma yahanga bahurira Kandi yo ketchup ajanga witakana ko kane bamukundana Kese ndamukunda kuma ndi kumurindira gakira gishashwe gicuro no kumuterira ngwara Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Je suis un peu plus de temps. Aya huza duze twanamenyana gatukabicutse kuri umubyeyi wacu se nako ari musaza wacu. Ariko arumeze neza. Shanda uretse ibyago mwagize kandi wakoze kuza gufata abandi bana mu mugongo. Twamaze kuba mu muryango. Nakira kagasheke uraza kuko mu ndura. Nabatumikira rwose kandi mwakoze. Ariko kandi mba mukanya arabaje mami. Ntajya turavugana niba ngombwa turajyana ku kiriyo cyangwa n'ejo ntacyo gusa mu gihe cyo gushyingura nzaba mpari nkawe umpamagarira iki kwege abura nk'uwamagarira iki se ubuzaye ntumbuza mu kazi ah toza umva rero ndagiye sebe ngiye mu mahoro nawe usigare mu mahoro ariko mbere yuko ngenda ndashaka kubaza uratashye mbere yuko ngenda ndashaka kukubaza uvugishije kuri ratwite Je suis là. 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 Je suis là.
Oui, puis vite. Yeah, I'm good. Mais écoute. Yeah, I'm fine. Now tell me, are you okay? Because it's been a week, ndi kuguhamagara utitaba. Nese kuri kumbwira nabi warakaye? No. So nkeneye kukubona. Allô? Prenones. Nibiki se kandi? Asa amafaranga akose uzajya wakumuna amafaranga wajya ngo uri kwaka kuri ATM cyangwa muri banke kweli? Nise urumva niwe yakureye amafaranga ejo ntabwo ngo nagwaye amafaranga nise wayagurishije. Aho ya nawe ariko nawe niba araho bigeze kabisa nawe bya bitandukanye no kwizirika y'igisaga. Nise ushaka ngahise. 300. Ese wamara tuni menshi kweli? Aka ndaje nkoreshe senkana ariko biba ari urwa mbere n'ubwa nyuma ntandi mafaranga nzongera kohereza. Niba wumva bidashoboka umbwire mbyihorere. Aya agenda ntago nyarenza yo ngayo byihorere. Nice. Allô? Allô? Kabura nkubye. Urona ayikuramo induru zikavuga. Amugo bale bako ndi kumamagarira ikintu gifatika. Undu warwihorera. Ndakurikira. Aka n'ubundi gira ubwenge. Ubusigiye mbaraye ngo amagara ubundi wakwera tukareba ko bitakuvanga. Ubundi sugeze he? Eh nakazi kawa buri kwihuta gusigiye amafaranga kandi basigiye soreye. Ubwo urumva no tindu kuntu biri bugende. Sawa. Somgira magahunda nzima koze nkeneye kukubona vuba bishoboka. Akureka nzakubwira ejo. Aki nta kibazo ubuza mu location. Yeah. Bye. Take care. Uyu munsi buriya nta kuntu nta kuntu buriya nanjye wamfata mu mugongo buriya nanjye buriya Atanazi iyo tuziranye Atanazi nanjye ngera kujya kumwogereza imodoka ari mu rugo yari afite imodoka ya jipe ninde wowe nde umucuruzi kabuhari Shabani Shabalox ugumye hanze ndaje urumva nino ndagushyira nk'u 20 byagoza amarira eh rwose aho ngaraza kwita data mpora bitumure rwose rega buri wagiye yagiye abasigaye ntago ikuntu yari imfura yari imfura yari umuntu usabana umuntu waza gatatu bamenye kiri mu 50 ntacyo humura nzaha kubera icecekere mama icecekere nzaha mubera nzaya kwihera sibyo amafaranga ngenda yafite icecekere na ngenda imana imwakire nanjye nababaye kuba yarapfuye ntamubonye komera umva bame icecekere cyane kandi ndaje reka ndaje mpite mbikora maze ucecekere icecekere Quand tu as un homme, tu es un peu plus de temps.
Bambwiye kuri muri masirikirasiyo yo kwitegura ejo kuzashyingura ariko pore sha pore ni ukuri nahasanze Soreye n'abandi bashyitsi sha komera ni ukuri komera ntabwo uri wenyine turi kumwe ntugire ikibazo ngusigiye n'amafaranga asize ngusinye sheke y'ibihumbi 500 amafaranga yandi uri bukenere yo kwifashisha mu byago nyine sha ibyago byawe nibyo byanjye nyine nta kundi ako nawe reba ukuntu nahise ngaruka ikubagaho sinari nakubwiye ko ntahari amwe nayo niyanditse kuri telefone kuri groupe nyine ndayasize ni sheke ndayisize sha sawa komera ubwo ngubwo nzaguherekeza gushyingura nyine nta kundi komeza wihangane turi kumwe wangu wamukundaga ariko Imana yamukunze kuturusha nyine nta kundi sawa reka ngende bye buri ubu rero ngiye nzanwe hano kukwishyuza amafaranga yanjye 43,000 kuko ibintu byose bahashyuye umunsi bishyuye zari onje ukuriya kujya nayo bishyura yawe ariko mu kazi ko gucuruza butike baguhe bashyizeho nako umunyamakuru ebwende byose nari mbizi ko nabyo yenda mbishoboye ariko baranyirukanye kazi ko umunyamakuru nunyishyura nta kintu cyawe umva itangazamakuru ugomba kurikomereza mu rugo rwa Sorena Kanimba sinzi impamvu uri kuvuga nabi kandi ntabwo ndi kuvuga nabi none urwo rwanyu mufite amafaranga do ni do ufuka wa makara do ibyo byose byishyuwe ariko bageze ku byawe babishyiraho akabazo ni 43,000 43,300 ikibazo ufite ni amafaranga nta mafaranga rigamo urwo mufite amafaranga biri kugaragara ese amafaranga Kanimba yagohe niyo yagusashije gutyo niyo yatumye umera amababa umera nka kagoma Kanimba afite amafaranga ikigaragara cyo atanga amafaranga najya nyuma nzayamenya ko nayo afite ariko umeze nk'abashimira mwirira ni ukuvuga ngo ukeze waguhaye gusa ndahavanya twaye nushaka kuno ntabwo ndi kugutuka kukubwira ukuri ukeze waguhaye aho ntudacunga izamu ryawe neza ibi bintu baguze cyangwa bishyuye ntushobora kuzabigenderaho kabiri rega buriya mpfuye nariye naribe ikintu gupfa utariye aya mafaranga aramaze igihe araje aguze n'ibindi ndamwongeza ushaka ko umurambo wawe uzaba ubyibushyanye mukabishya abantu bawushakira serike ushake muzanyihorere n'ubundi sinzi ko nzaba napfuye gusa turase ku ntego amafaranga yawe niyanzanye muri uru rugo yaba biragaragara ko bagukuye ivata mu kanwa kuko uravuga ukavuga n'ibitari ngombwa anavugishwa yego mbona naje kukwishyura uyu munsi cyo ndava hano nyatwara byo mwigiro byose ninde ninguye sa
yagiye se eh yagiye inde muntu aruri hano arahari singura shabane se ah ntago ndi kubaza shabane ndabwo mabaza nta mugore wa rugwaje hano iyaje mamita eh mamita arahari nyine yagiye kibaba we eh aya rancitse busungu barafata mu mugonga adahari yarakuzana amafaranga yakiriyo nawe gihorere wowe nunakenera ubundi bufasha ndari ku bwawe wanyetse uko tajiri kabisa ibyo byose byanjye mashaba urihangana amafaranga ndaza kuyaguha nimugoroba mvuye gushaka ishanje nsanze mfite amadolari nta munyarwanda mfite aya mfite ntagagera sibyo nisore kuri mideni hey den 43,300 ubona wabantu bose wanabishyurira akira shamba reka kunyishyurira ayo mafaranga wakuye muri business ntazi ngo usigaye ngurira ku mirambo y'abantu bapfuye nge ntago nkeneye kunyishyurira ugende wishyurira inshureke zawe wishyurira keza nko wamwishyurira nge mfite ubushobozi bwo kwishyura ntago nabuze amafaranga niba wumva ndi gutinda umbwire ngo uhamadolari hanyuma ungarurire iki nta kibazo mfite cyo guma amadolari niyo ari ku mwanya wo kuvunja ntawe mfite pe ubwo rero urategereza nimugoroba nakwindaza kuza gutegereza nahizo muwe nkiza warupyisi ntiwigeze unyishyura ufite akazi kazima none ubonye uri gukura amafaranga mu bapfu ngurumva ngo ushaka kunyishyura ayo magambo yose avugiye iki imbere y'uyu ni ukuvuga ngo uri kugenda ukurura iturufu uzakurikizaho ni ukuvuga ngo yazaba target ikurikiye hanyuma baba kwizere kuri uwo muntu ubutaha nagenda wogiye ukoresha fundraising nawe ukomeze hanyuma ukore business zigrowing mu bintu namenye ubwoko bwabyo cyawe ntago ndya amafaranga yabakwese muyarye mugiraho muyarira ndi kuvuga ni ibiki ni ukurikiyeho reka nkubwire ibyo uvuga ngo bari kukwishyura urumva ahubwo nibyo wafashe ni nibikugwa amahoro uzashima imana ngo bakwishyuye hako mwagiye murya kagabuye mukamenya ibyo muryaho byavuye ahubwo reka shaba reka nkubwire n'ikindi utaruzi urumva uyu mugabo ako se uramubwira icyo sore injira mu zuwa ryavuye injira mu nzu nizere ko wabyumvise ufite amatwi abiri yo kumva niba wasi nkuhamagaye nawe mpfira mu gipangu mbese yihute se abadaho udukingizo tw'abagore badukoze shenete mu ijosi natwo se ukoramo ubukangurambaga ugize ngo ngo iki ngo uzaze ukanyambika toka shitani mu izina rya Yesu ukomeje kuba umukonari pe urabona itama ngamezi yosheka umvare reka ngira abantu mvugana nabo hano turasubira sawa yosheka kupa kandi ubwo ubwo rero urumva wajya kuyabikuza niba atanditse amaze amakise mbikuza yosheka urabandi ariko ubundi reka nkubwire utekereza ko ibi izi bizinesi zawe zo mu bapfu arizo ndambirije wakira ngo najya kuyabikuza nyine ikunda ry'amafaranga rya sendari yero ariko buriya rero reka nkubwire hejuru y'iyo umuntu wize bachelor haba hari ufite masters na phd ubwo se nibonye akunda ubiyakunda bingana iki nge nibisanzwe iyo nza kuba ntakubaha sheke yazanywe n'amahabarane n'abakecuru wirirwa ne kuba nayiciye kare ko nta gasuzuguro kare karenze kari nibyo ari koko bayivuze kuri ngwa imbwa yanyoye amati yasomeza keke ubu ko kwisheke wayica nayicanye he we wayica sore ngayica akira yica nibyo ushaka kureba yice mbire ugura amagambo aho ngaho yeee